Ni DP TV Rwanda, turi Huye, turi i Huye aho turi kugira ngo tuganire ku mukino uri guhuza cyangwa se watangiye guhuza ikipe ya Mukura yakiriye ikipe ya Rayon Sport. 11 babanje mu ruhande rwa Rayon Sport ni Patient Kuriyo, Ombolenga Fitina, Hakim Bugingo, Omar Nyinge, Youssou Diagne, Richard Ndayishimiye, Iraguha Haji, Keve Abedi Rukundo ndetse na Eranga. N'ubundi rero n'abo bakinnyi umutoza Rwaka Claude ashimye kubanza mu ikipe. Ariko nanone tumwe mu dushya twabaye, umukino agomba gutangira isaa 11, umukino utangiye isaha na n'ubu ngubu ku minota isaa 11:16, umukino nturatangira. Amatara yabanje kwanga kwaka. Mu by'ukuri rero tukibaza tuti se bagiye gutangira batameze kumenya ko mazutu yayo arimo cyangwa se bimeze bite, cyangwa se kuki bahisemo, kuki umukino wakererewe iminota yose ingana na 17 kugeza amagingo aha ngaha mvugiye aha ngaha kuri DPTV Rwanda mupagasi, ntabwo umukino uratangira. Stade ubwayo abafana ni bake ugereranyije, hari ibice bitarimo abafana, hari ibice bitarimo abafana. Mu by'ukuri tukibaza ngo kubera iki? Ni umukino wa mbere ubanza rero w'igikombe cy'amahoro. Banze nkubwire ko iyi ngiyi ari imwe mu mikino ya kimwe cya kabiri. Icyo wamenya nuko ikipe ya Mukura yakiriye Rayon Sport. Rayon Sport n'ubundi yambaye amajezi yayo y'ubururu, amakabutura ndetse n'imipira y'umweru iriho ijambo score, ndetse ikaba ifite nimero z'ubururu mu mugongo. Ariko nanone Mukura Victory Sport nayo 11 bayo ni babandi n'ubundi yabahisemo, ariko impinduka zabaye ni nkeya. Harimo Sebwato Nicolas, akaza Ishimwe Abdul, Rushema Chris, Uwumukiza Obed muramuzi cyane, uyu nguyu ejo bundi yanitabiriye kampu y'Amavubi, Hakizimana Zuber, niyo nizeye Freddy, uyu ni Umurundi, Dimbumba Jordan, Narindwa Aimable, Boateng Mesa, Maranda Deste. Babwire ko kuri bench yayo harimo abo bita Bajarik, bamuvandimwe Eritatu, Fiston, Musa, Cyubahiro ndetse Bonheur, Emmanuel na Justin. Abo ni 11 ba MVC Mukura Victory Sport Elwazi bari mu bintu by'imyitozo cyangwa se bari mu tuntu tw'imyitozo. Ino video ushobora kuza kuyibona match yarangiye cyangwa se igezemo hagati, ariko umenye yuko amatara kuri stade Huye yabaye ikibazo. Ntabwo twabica ku ruhande kubera ko kugira ngo umukino abasifuzi banze kuwutangiza mu by'ukuri amatara batarishobora ko yaza kwaka, kuko bashobora kugeramo hagati ugasanga bigenze bitari. Ariko nkibaza ngo nka team technique ya Ferwafa ndetse na ikipe ya Rayon Sport yatsindiwe Kigali muri shampiyona. Abafana si benshi, ariko si umurindi wa bake bahari. Kuri APR FC iri Kigali yamaze kunganya na Polisi, tuvuge yuko se hari ayo mahirwe ari ikintu baza kuyabyaza, Ngicyo ikibuga, dore abafana ngabo muri VIP barahari bake bakeya, abafana muri VIP barahari, abafana mu myanya isakaye barahari, ariko ku gice cyo hakurya hamwe hasigaye hose nta muntu uhari. Hari abantu mbarwa cyangwa se babarirwa ku ntoki. Abasifuzi banze gutangiza umukino ibyo bintu bitaraba. Hanyuma rero kuri DPTV Rwanda ni mupagasi, turi hano kugira ngo tuze kubagezaho imbamutima z'abakinnyi, z'abafana. Nuza kubona video ntuwikange, ni kuri DPTV Rwanda. Ibihe byiza, komeza uryoherwe n'umukino wa Mukura yakiriyemo dore umufana ari Gatuza, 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 Gatuza. Wereke Venice. Ugaruka mu kibuga birazi. Rayon Sports igitego cyabazwe. Ubu tuvugana ku isaha y'isa 11:51, amatara yazimye i Huye habaye mu kizima. Rayon Sports ifata umupira amatara azima. Rayon Sports ifata umupira amatara azimira rimwe. Byagenze gute? Abafana ntabwo babyumva, bagacuma ntibabyumva, barwatora ntibabyumva. Umufana arabangwe se ibi ni umuganga wabivuze. Umukino uhagaze inshuro zigera muri ebyiri, amatara azima watinze gutangiraho iminota 18 yose. None ku isaha y'isa 10:51, saa 10:51 amatara azima. Ndabyibuka i Rubavu ubwo Rayon Sports yakinaga na APR, Rayon Sports yaratsindaga amatara akazima, Rayon Sports itsinda amatara azima. Abakinnyi bavuye mu kibuga, abakinnyi bavuye mu kibuga, abakinnyi bavuye mu kibuga barigendeye, abakinnyi ba Rayon Sports bavuye mu kibuga barigendeye, abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports bavuye mu kibuga barigendeye. Ibi ni ibiki, ibi ni ibiki, ibi ni ibiki? Nguwo pasi yandi kuri yo avuye mu kibuga. Bagacuma abafana ba Rayon Sports bari gukwena Mukura. Mazutu yashize Huye. Ibintu byanze. Niba ufite abana akakura ajya kwishakira dateri ivukira kuri marine ikavukira no kw'ibyo byana by'intare byose. Bakunzi ba DPTV Rwanda, nitwa Mupagasi, turi hano uri wa turi kumwe n'Abanyanza ndetse n'Agacuma, bavuga bati marine umva ngutangariza akantu gato. Ikintu ni gusaba ubuyobozi bwa Rayon Sports nabyo kuvuga ngo basubitse iyi match, hoya nibabatere forofe, ibyo kumera nka padiri ritayadi ibyo no ntabwo tubyemera. Cyangwa ni ari kwaka umva ubutumwa twabaha, ndakubwiza ukuri, gahunda niyo kuyakubita uko abajura twarabamenye. Reka je abajura murabazi, twarabamenye n'abavanguye ni rero se. Ahubwo reka ngutume ujyane umbwirire Leto ati kano kanje nirengagije iryo jambo gusa. Aha uwo ni Gacuma akabana ari kumwe n'Abanyanza bavuga bati ikipe ya Marine ndi FIFA na isiba ku ikarita y'umupira w'amaguru mu Rwanda kubera ko ntaho byabaye ko ikipe iza gufanana n'abafana bayo bafite dushoka twebwe ko badusaka se kuki twe bo batabasaka. Ikintu cya kabiri, umukino wahagaze amatara yanze kwaka, ariko mu migi ikikije hano i Huye iyo zataba aho za mu Matyazo iyo hirya na gakeya aho hafi ya gare umuriro uri kwaka, nkibaza ngo kubera iki muri stade umuriro utari kwaka? Ni mazutu nkeya keske keskiriya. Murakoze cyane rero, ibitekerezo by'abafana n'ibyo ngibyo. Nitwa Mupagasi, ibihe byiza.